Kubipfa. Bankani. Mvisha muhungu we. Boîte zirindwi ziruzuye. Zeruze sha. Ariko uri gukura, mbonye hariho n'ikindi gihe. God have mercy upon us. N'ubundi madaiva nakubwiye, njyewe uyu mudugudu ndashaka gusukura ku buryo tuzajya dufata ibikombe mu mirenge no mu midugudu iri hano mu Rwanda. Urabona ibyo bintu uzabikora? Banza wirebe ubundi ubu ninde wagutoye yarareba. Wowe ushobora kububona gutya, kubona gutya. Yewe, iyo ngeze mu gikorwa mba muremure, n'ubu tuzabura n'ikirara nkwereke namunika nkamwireka. Reba ye, ubu ngubu wabona uzahura n'umuntu muremure mwanje. Nuko aba ari wowe. Nanjye nakubona ubu ari njyewe. Nuko aba ari wowe, wemba ntakubashe kubera uri madamu, mba nakubashe, ariko urabizi imidari yose myinshi nagiye mbona nuko nitwaraga neza. Urumva rero, uyu mudugudu bampaye, umudugudu wose navuyemo Ubu nta uri mu kirara kazi. kirimo. Ubwo utambaye inifomu y'akazi. Oya, wambaye inifomu ibirara birakubona bikagutinya, ariko iyo wambaye gutya ukagendana ka pisitoli kawe gatoya, kirara muhuye gishaka kumenyera kirasa mu ivi, bahita bakijyana. Murumva, ubwo wowe rero sibyo uri kuza no kumerekeza, genda ufasha abana. Yamukoze kandi akire mu rugo. Abana bambike neza, bajye ku ishuri bameze nk'abana ba mudugudu. Ndi madamu. Aha, nawe uriyemera, ngaho agenda. Njye simba nshaka kumvangira, dore ndataha. Madamu aba yigira uwa danger, njyewe ubundi rebera nka kiriya ruri kuza ruraje. Bite byawe wowe mu mudugudu wanjye gute usa gutyo? By'ibyo bintu narabyihanije, ibyo bisuko wihaye, uri umugore, uri inyamabere, bite eh? Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Wowe nturi umudugudu mwa. Ujya hehe? Nakupita ikofi. Uwo mufata w'idadi. Yasire ko twacirinda. Basi ngo twacirinda. Nijye uri kubwira? Kugaruka no Nijye uri kubwira? Nta bwenge ugira. Kari bikaze. Kuko tugomba kubikurikirana. Ubwo ngo wasara ipikipiki uri kugonganisha hano ihari, bakubwiye hari umujyi, nta n'ubwenge bigira, ubu ukivukanya ibintazi byawe. Nta bwenge ugira, sintazi kureka inze nkwereke ikiguhima, ndakizi. Fata nkwereke sha, mba mbizi. Mwebwe sinzi ibintu mwigize ko nuraramo kabiri batakugaburira n'impungure baziguha bari kukumenaho amazi sha, nze nkwereke. Ibintu byo kumugarira. Aro umve korode we, zamuka hano ku gataje uhita utebuka vuba. Ibyo byo kwambara imyenda y'akazi ubu yihoreye, zamuka uhita utebuka hano. Kano kagabo kanesheje umutwe, nta birara nshaka mu mudugudu wawe, turi kumvikana? Tebuka vuba vuba. Sawa, iminota 2 ndayibara, utarahagera uhita umbona. Ubwenge buke, kigirira akantu k'agatafu, araje akwereka sha, nta bwenge. Jyewe umudugudu nahembwe ahantu henshi ibikombe, ubu ushatse komeza igikombe cya zahabu cy'umudugudu bwiza nagukura ku isi nkagugenda nkagushyira muri kururana mwana yanjye. Umuhungu wanjye, urakoze sha. Ngo witonde, ngo witonde. Umuhungu wanjye. Yewe, uyu cyangwa wamukozeho na pate imwe wayibunguye, twari kubipfa. Bankani. Mvisha muhungu we. Boîte zirindwi ziruzuye. Zeruze sha. Ariko uri gukura, mbonye hariho n'ikindi gice. Nako wahunguye gusubiza warumva mudugu, ubundi wari umamagariye iki? Urabona muri iyi minsi njye ndashaka guca ibirara mu mudugudu wanjye. Ibyo bintu urabizi, ni intama narikoresheje. Iki kirara ndashaka kukinjyanira. Cyananiranye. Cyananiranye. None se mudugu, wowe kuki utakijyanye? Njyewe mfite akazi kenshi. Ufite akazi kenshi. Ngiye kuzana document hariya hirya ku kagari. Ndahita nza duhita tukijyana bukigejeje. Niko sha, wananiranye sha. Sha, nawe rebera n'urundi ruhande. Ya Fred, imeze bite se? Ibintu bano bajama bari kunkorera ni ibiki uri kumenyera mwana? Mudugu. Mubaye babiri, mubaye babiri. Babiri bibikiza. Mubaye babiri. Kangaze uru rurara rwo gufata mu misatsi byagukanga. Mubaye babiri sha. Mudugudu. Tubaye batatu, tubaye batatu, tubaye batatu. Mudugu, ibintu uri gukora urabizi ubundi wowe? Mubaye batatu gute? Tubaye batatu. Dakura, dakura, cyangwa ibyo Tubaye batatu. Mudugu, ibintu uri gukora urabizi? Ibintu biri gukorera. Mudugu, twagukubita. Iri. Twagukubita. Uyu nguyu ni umuki? Uyu nguyu ni umuki? Ngo ni mudugudu nkora. Ah, Uyu nguyu ni umuki? he. Wari umuki? Mbese umwana wawe ntabwo ubona ko mudugudu yari ari kuturaburiza warura? Fata umugabo wihutira aboneka, ariko mudugudu wajya uca kenshi, wowe uzagize nubwo uburebure Ntabwo bwawe. wafashe ibintu ukabijyana ku murenge. Sindakuzi mudugu. Ntabwo nzi. Ndakuzi se? Rebera iyi misatsi niyo ntadashaka kwakira wanjye intare. Bijyanye mwe. Umuntu amanza akemeza yuko atavuze. Wemeza nde? Wemeza nde? Wemeza nde? Ntabwo abizi. Iki ngiki se nacyo ni ibiki? Muri icyo. Nanjye numva si uyu muntu icyo ari cyo. Fata bava mudugudu, mudugudu. Mudugu, ushaka kurwana, ushaka kurwana mudugu, ushaka kurwana, ushaka kurwana mudugu, tukujyane vuba vuba. Ushaka kurwana mudugu? Mudugudu ngwino. Baramujyanye se? Baramujyanye mudugudu. Akira, n'iki ni ikinyerondo mwana, n'iki ni ikinyerondo. Ako mwana wacu uriko kwangana mwana w'umuntu n'umurara, umuntu n'umurara koko. Uyu mwana sinzi n'icyo ari cyo mwana, ngende umunyerondo ukora na Fata ingegera bavuye ijana. Mudugudu, vayo hano vuba vuba. Mudugu, mudugu. Tugende. We sha, we renga vuba vuba sha. Uwo mudugudu uri kubona ukuntu ureshya, subizi uzi ukuntu twemerana njye nawe. Mbwira rero, mbwira ubugambo. Rero mubwire mudugudu. Bw'imfabusa. Biriya bintu nawe wabibonye? Nabibonye se? Ikintu gifite imisatsi n'iy'umugore wawe, kiriya kintu wagishobora buriya? Ntabwo wagiye muri gym kwa Rutanga? Kamazina, ndakure kuri hangana kubana nagufashe kuriya nagiye kamwe. Abantu babiri bareshya kuriya, ubwo se wowe wari kumfasha iki? Nase wajya ntabwo nakwishyura kwa Rutambi ngo ujye kwiga ibabara ufite gusa Ubu se ko wari ubonye bagenzi banjye bamubye kabiri? Mudugu, njye ntabwo ukuntu wivumbura iyo ugenda bakakunigira mu maguru yabo, tukareba noneho niba za bya bice bitavaho.